Murakoze, tugiye kwiga ingombajwi ta. Reka dutangirire kuri ta zo mu cyapa. Reka dutangirire kuri ta nkuru yo mu cyapa. Ta nkuru yo mu cyapa nuko nguko yandikwa. Iyo ni ta nkuru yo mu cyapa. Ta ntoya yo mu cyapa. Nuko nguko yandikwa. Iyo ni ta ntoya yo mu cyapa. Reka tujye mu mukono. Ta nkuru yo mu mukono. Nuko nguko yandikwa. Iyo ni ta nkuru yo mu mukono. Reka tujye kuri ta ntoya yo mu mukono. Ta ntoya yo mu mukono. Nuko nguko yandikwa. Mu by'ukuri urabona uko zino ta zitandukanye. Ta zo mu cyapa na twakirizi zifite, mu gihe ta zo mu mukono zifite utwakirizi. Akakirizi ka ta nkuru yo mu mukono ni aka ngaka, mu gihe akakirizi ka ta ntoya mu mukono ari aka ngaka. Ikindi ni uko icyapa ntabwo kiberama mu gihe umukono uba uberamyemo gatoya. Murakoze. Amazina ni Justin Niyonkuru. Mukore subscribe, munakandi no kunzogera kugira ngo ibyo tubagezaho bijye bibageraho mu buryo bworoshye. Ikindi mubisharinge, mubisangize abantu nabo bamenye ibyino channel. Ikindi mutange comment igaragaza uko mutekereza ibyo twabagejejeho. Murakoze, turabakunda ku mutima.